Njye ndi mu rugo nkunda icyayi cya mukaru, kurya nkunda ubugari cyane. Afurika ndayikunda, ntabwo nabona ukuntu nabikubwira. Hari naho nitwa Anje, muri make amazina agenda ahinduka. Hello, iyi ni Maka TV. Tubazaniye n'umukobwa hano. Umukobwa tubafitiye. Hey, muraje mwiyumvire. Ntumbaze ko ari umugabo, ahubwo ni umukobwa. Mwiriwe, mukobwa. Mwiriwe. Mwitwa bande? Okay, amazina yanjye nitwa Mukabayizi Vicky. Wagerageza kongera ijwi ho gatoya? Yego, Mukabayizi Vicky. Mukabahizi Vicky, turagusuye hano mu rugo iwanyu. Mu rugo iwanyu waba uri umukobwa cyangwa uri umuntu? Okay, murakoze. Njye ndi umufille-mère, nanyweye amata ntagira inka, nawe urabyumva, ariko ndi ku isoko da. Wanyweye amata utagira inka, uri ku isoko da. Ubwo da ifite ibintu byinshi ibitse, umva ntabyo ifite. Of course. Ko tubona wambaye umupira wa Rayon Sport, urayikunda? Rayon Sport ni ikipe yanjye byatari, ndayikunda. Ariko wavanze rero, no ku mutwe washyizeho indi. Nuko nyine ubibona. Vicky, mu buzima busanzwe ukora iki? Mu buzima busanzwe njye nkina ibintu by'amakinamico n'amafilime, nta kandi kazi nkora. Akazi kawe bivuze kuko ukina amasinema, uba kuri masinema, kuri za shusho, bivuze ko wibera mu mafilime, niko kazi ugira. Bivuze ko nta kandi kazi namba, ni filime gusa. Naracuruzaga imyenda mu mujyi, mba mbihagaritseho gatoya. Ubu muri iyi minsi rero nibyo nibereyemo tu. Biba byiza kuba dusuye umusitari. Mu nyumvire neza, Maka TV, Maka TV, mukurikirane ko dore twasuye umusitari ukina amafilime, ngo acuruzaga imyenda arayireka. Ubwo nuko wahagaritse caguwa, caguwa wagombaga kugenda. Yego, oui. Ukina filime, filime ukinamo ni izihe? Nakinnye muri filime yiswe Bikwiye Gucika. Ni uko mvuga. Ni ukuvuga turazamura. Bikwiye Gucika, Kwihangana Bitera Kunesha, ni byinshi. Vicky, birumvikana ko ndabona wambaye rinete. Rinete ni iz'amaso cyangwa iz'umuriro? Ni iz'amaso. Iz'amaso? Yeah. Ntabwo umukobwa urwaye amaso ngo afite ubumuga buhagije rwose. Sha, none se nuko nabibonye nyine. Nabwo waravutse usanga wambaye rinete cyangwa Oya. waravutse wumva urwaye amaso? Narwaye amaso ndangije nko kwiga muri primaire. None Vicky, ngiye kubaza akabazo gatoya ku bigendanye kuko ufana Rayon Sport. Umukinnyi waburaga umwaka kugira ngo kontara yirangire yasinye muri Rayon Sport ninde? Rero Rayon Sport maze nubwo nyikunda, ntabwo ngewe njya nkurikirana umupira cyane. Nakubwiye ibyo nkunda gusa, ndayikunda. Okay, urayikunda. Ni ukuvuga ngo uwo mukinnyi ntabwo muzi. Uwo mukinnyi yitwa Yannick, bamuhaye, ngira ngo arasezeye, bamusezereye. Nawe uhita ubyumvira aho, yitwa Yannick. Yannick. Neza. Ndabyumvise. Rero ukwiye kujya ukurikirana nyine umupira neza, Rayon Sport, kuko ntabwo wajya wambara ngo wamamaze inyuma ku mutima itari, sibyo? Nyifite ku mutima. Ibi Ubwo guhera uyu munsi noneho, ubutaha ikintu cyose uzambaza cyo muri Rayon, ndi tayari, nzakigusubiza. Nakomeje kukwitegereza cyane cyane cyane, mbona amatwi atoboye. Ukunda amaherena cyane se? Hewe rwose, nkunda amaherena cyane. Kuki ushobora no kwambara atatu uyakurikiranyije? Abiri. Abiri. Yeah. Okay, ni byiza cyane kuko umukobwa warimbye. Ngiye kubaza ku mavuta, amavuta wisiga. Urabizi ko ubu baciye ngo za mukorogo, hariho za mukorogo ngo mwisigaga mugatukura, ugasanga umukobwa hejuru. Ariko ngira ngo ni nabyo byiza. Kubera ko mujye mwisiga hanyuma amavuta. Sha, njyewe n'ubundi nkoresha ibintu bya made in Rwanda, nisiga amavuta akorwa na sulfo. Ni byiza cyane kuko ukoresha iby'iwanyu. None dusubire inyuma gatoya cyane, wacuruzaga imyenda, wacuruzaga caguwa, wacuruzaga amangazi, kiriya gihe wayikoragamo cyangwa ni ryari, mu yihe myaka? Njyewe nacuruzaga caguwa. Vicky uzwi ku izina ry'umusitari, mu rugo iyo uriyo uri kumwe n'uwo mwana wawe, bavuze ko uri umufiyemeri, mukunda kurya iki, kunywa se mukora? Njye ndi mu rugo nkunda icyayi cya mukaru. Kurya nkunda ubugari cyane. N'inyama? Umva nawe. Cyangwa n'udusambaza? N'inyama. Asanga uzihahira amarato, nako ntabwo nzi ahantu zihahira, ariko nari nzi kuri buhite uvuga ngo wenda n'icyayi cy'amata, kubera ko n'ubundi wanyweye amata ukiri umwana, ariko nta kundi. Amata nyakunda yonyine, ntabwo nayashyira mu cyayi bisanzwe. Ubwo iyo ndi bunywe nyine amata, inshyushyu nyinywa nyine gutya imeze, nkunda inshyushyu cyane. None amateatere ntabwo mujya mukina, mukangura nk'imbaga abantu mukina amafilime hirya no hino? Ok, kenshi amateatire ngewe nkunda kubonekamo nayigisha urubyiruko ku bijyanye no kwirinda inda z'indaro zitateganijwe, ibijyanye na malariya, nk'ubu muri COVID-19, ndi gukina ibijyanye n'uburyo umuntu yakwirinda COVID-19. Ni byiza cyane. Abakurikiye Maka TV muri kubyumva neza ko turi kumwe n'umusitari. Ni ukuvuga ngo ubwo ukina witwa Vicky n'ubundi? Just kuko nyina muri byinshi cyane amazina agenda ahindagurika. Ni ukuvuga ngo amazina azwiho cyane muri filime ni nk'ayahe? Hari nk'aho nitwa Nita, hari n'aho nitwa Vicky n'ubundi nyirizina, hari n'aho nitwa Anje. Muri make amazina agenda ahinduka. Vicky, birumvikana ko muri iyi minsi ngo mwakinnye zikangura kwirinda, ubwo mu bakobwa kwirinda z'indaro ndetse no kujya mu buraya abana bakiri bato cyangwa kujya mu rukundo, bivuze ko ubwo ibintu bigendanye n'imibonano bizi wa? Oya, ntabwo mbizi cyane, kubera ko nakubwiye ko byabaye yari impanuka. Ubwo bivuze ko byarangiye ntukiri isugi? Abo nabaye nibyo. Ubwo warisubiye? Nabikoze kera, ubu rero narisubiye. Ni byiza cyane kuba turi kumwe na Vicky. Ndakomeza kubibutsa ko turi Maka TV. None Vicky, Karame. Mfite ibibazo nka bibiri cyangwa birenga bibiri. Icya mbere ngiye kubaza, gukora imibonano bwa mbere n'uwo mu type wamukunywesheje amata, wumvise bimeze gute? Sha, ntabwo numvise ari byiza, kuko nari mbikoreshejwe ntabishaka. Ntabwo byari byiza. Bivuze ko wongeye byabaye byiza se, wabyongera byaba byiza? Ntabwo nongeye. Waba Nabikoze rimwe gusa. Ubaye isugi kandi nzaguteze abahungu bagusujure niba ari aho ngaho. Ntabwo nakongera. Ubisugi ute se? Numvise bibabaza, ntabwo nakongera. Ntabwo wakongera. Ni byiza cyane. Ngiye kubaza ikindi kibazo. Imyenda ukunda kwambara nk'iyo uri bujye gukina, niyo ugenda wambaye? Iyo ndi bujye gukina nkunda kugenda nambaye ipantaro, yes. Amabara ukunda mu myenda? Nkunda umweru na rouge bordeaux, yeah. Aha ndumva ukunda amabara meza. Ubwo ngusabye n'ubusobanuro wasanga ufite, ariko byose ngombwa ntabwo bikenewe cyane. None ko mbona wambaye amaherena agaragaza kiriya gihugu cya Afurika, sinigi Afurika ni igihugu cyangwa ni umubumbe? Ok, impamvu, ubusobanuro bw'aya maherena nambaye, njye nkunda igihugu cyanjye. Igihugu cyawe? Afurika ndayikunda, ntabwo nabona ukuntu nabikubwira. Ariko mbona ufite tatouage ku kuboko, tatouage ifite igisobanura? Gihagije. Yeah, iyi ni clé de sol, urufunguzo rw'umuziki. Bivuze ko noneho uri n'umuhanzi mu bigendanye n'indirimbo. Indirimbo njya nzatingamo, ni uko ijwi ryine ryagiye, nabyo numva nabikora. Wakumva wagira ngo wanyweye nyine bya biboro bajya bita ngo ni itabi, ariko ntekereza ko utabifashe buriya niko wisanze. Iri jwi niko nisanze kuva nyine ndi umwana, nuko nisanze, ariko iri jwi riri sexy, riri sexy, ndabizi. Bakeya rifite abakobwa bo mu mahanga bita kwa kundi. Ba Vinka, hari n'abandi benshi. Ariko ntacyo. None Vicky, Oui. ndagusaba ubusobanuro bw'izo mpeta ebyiri wambaye, iya mbere n'iya kabiri. Ibi ni ukurimba bisanzwe, nta busobanuro bwazo mfite. Nta busobanuro ufite? Ni ukurimba tu, nk'uko uruzi nambaye nyine aya maherena. Amaherena ariko nta busobanuro. Ni ukurimba, ni ibisanzwe. Vicky, ikindi kibazo kimwe tugahita dusoza. Ko bavuga ko abakobwa bose basiga ibyo bintu ku munwa, bavuga ko bari mu mihango, nawe nibyo cyangwa ni ukurimba nk'uko uvuze izo mpeta? Urakoze cyane. Reka nkubaze kandi niyongeze ikindi kibazo. None Vicky, ko bavuga ko abakobwa bakina amafilime ndetse n'amateatire, nk'uko bivuze, aba ari indaya cyane, ndetse bajya kubita hahandi ngo babitane ba Chantal, nibyo? Oya, ntabwo ari byo, kuko muri sinema ndetse n'ayo mateatire nk'uko bivuga, dufitemo n'ababyeyi, dufitemo abamama banakijijwe, dufitemo abapapa bakuru. Biba ari ukubeshya rero, ni imyumvire y'abantu, ntabwo baba ari indaya bose. Wenda ngo umukobwa aba umwe agatukisha bose, niba ari nk'umwe wigeze kubikora, ubwo bakabigira ko ari abakobwa bose bo muri sinema, ni ukubeshya. None se Vicky, ni ukubeshya byo wenda sinzi, buriya umuntu yabirebye neza, ukimara gukora iyo mibonano watubwiye kuko wahise wumva bibishye cyane, ubu bivuze ko ureba abahungu bose ukumva arabanza, kubyo ntawe ureba ukabibona yakuryohereza kwa kundi byagenze? Sha, ntabwo ndabigerageza, ariko ababikora numva bavuga ngo biraryoha. Ubwo nanjye ninongera nzakubwira, noneho nzabikora nabiteguye, nzakubwira. Cyangwa sha birashoboka ko nyoko nyuma yaje gucirira uburozi, akaba ariyo mpamvu wanze kubikora. Just wenda impamvu nta navuga ko ntabyishoramo ni uko byambayeho nkagira n'ingaruka, byambayeho ngira n'ingaruka. Urumva njyewe banteye inda ndi umunyeshuri, so mo hagati rero ubwo urumva nagize igihe cyo kwiramanta kugira ngo utwite uri muto, utangire kurera umwana, urumva ko ari ibintu biba bibabaje. Nanakangurira urubyiruko bitarabaho kubyirinda, kuko si byiza kubikora igihe kitaragera, ntabwo ari byiza. Dusa nk'abagera ku musozo, reka musabe gutanga message ku rubyiruko. Urumva ufite n'ukundi kuntu uyitanga bakureba, noneho uyitange na hano kuri Maka TV. Okay. Urubyiruko rudukurikiye kuri Mark TV, inama narugira ni ukwirinda gukora imibonano mpuzabitsina. Nanababwira ko guma mu rugo muri iyi minsi ya COVID-19, bambara agapfukamunwa neza, sibyo, bagashyiramo intera hagati y'uwo muri kumwe. Ikindi ni subscribe, yeah. Bakadukurikira, bakajya bakurikira ibiganiro byo kuri Mark TV, yeah. Bagomba gukora subscribe. Ushyizemo ngo intera ya metero, bivuze ko ubona kubangamiye kuba nta ntera ya metero nashyize. Hano irimo, hagati yanjye nawe irimo da, irimo. Intera ya metero irimo, kuko iyo bapima bahera ku rutugu. Ngira ngo ndabibutsa kuko iyi ni Maka TV muri gukurikirana. Uyu twasuye ni umukobwa, nako ngo ni umufiyemeri, niko mubibona namwe. Yavuze ko ari ku isoko, niyo mpamvu nari mvuze ngo ni umukobwa. Ndabashishikariza ko ukora subscribe kuri Maka TV, mukajya mukurikirana abasitari. Umunsi twe twabazaniye umusitari witwa Vicky, yagaragaye muri Bigomba Gucika. Ni umusitari ku bigendanye no gukangurira urubyiruko kwirinda z'indaro ndetse no gukora imibonano badakuze. Ndavuga kwirinda no gukoresha social media cyane ku bana bakiri batoya. Murakoze, murakoze, ciao ciao. Ciao.